Icupa ryanjye nkunda, icupa ryanjye ndata ijoro n'amanywa, icupa ryanjye nkora nkorera, icupa ryanjye rishira ubusa. Ndongeye ndaje nkugana, ndaje nkusanga ngo unyakire neza, kumwe ujye ubikora. Gusa uyu munsi sinjeje nka bimwe bisanzwe, sinje ngo umare icyaka nubwo nzi kubizi cyane, sinje ngo nkize umwuma nubwo nabyo ubishoboye, ndaje ngo tujye inama nkawe by'imbuto, ndaje ngo tuganire utanzungereza. Dore nabyirutse bambwira ko uri imfura, n'ukunyoye wese akaba imfura, niko kubisamarira cyane, none reba urwo umaze kunsiga. Ngaho ngera urebe urwo wanyambitse, wumva urwo uri kunsiga, kandi ubizi ko ngukunda bidasubirwaho, naho unyuze makurikiza izuru, naho bataruye ntatangwa, aho baminina akaba ariho mbarizwa. Ngaho dore reba, dore ntukinyura bora kumwe twatangiranye, dore umunsi usigaye unsheka mu mihana, dore niyo ntakubonye noneho sinyisinzira, ukuri kose umaze kunzonga rwose. Ndibuka uko wahoraga umbwira ko uri amahirwe, umbwiye ko agufite ibyo nari ndimo byose nkarorera, kuko nari nzi ko ari wowe bita icyabuze, none dore icyizere naragitakarijwe, Musinzi ryabaye izina ryanjye, kandi narahoze ndi umunyamasengesho, wari umusizi yabaye umusinzi. Cyo rero ngaho ngwino tujye inama basi, kazi kabana ndebe ko nagakora utamvangiye, mbona umugati nshyira abana, subire bugabo mvi businzi, ndebe ko isindwe ryanshiramo. Ngaho mbabaye nturi umutwaro undemereye, nushakanye muzanyita imwe y'umurizo nzatuza, aho kongera kwitwa Kanyota nitwe Gatama, no mu Kigali nirukanwe nk'imwe y'umweru kw'iriba, n'ijambo bari nyime nzatuza, ariko wenda mbona amahoro ntakubonye, byo kuzungera bishire, kurara mu mihana no mu mihanda bihere, n'umutima wanjye uwugarure, nanjye ndebe ko nagaruka, kuko ugeze kure nawe basi birebe. Gatama rero dore nagusanze ngarure uruhu n'uruhande, ngarure umutima n'ubwenge, byo kuyobya ndabyanze, byo kungira akazizi ndabihaze, wawe ntazinutswe rwose.